Umuvugo: Isi dutuye ni ishuri. Isi dutuye ifite abahanga, abakuru ndetse n'abato, abakire n'abakene, abazungu n'abirabura, ariko twese dusangiye ishuri. Iyi si dutuye ni ishuri. Iri shuri ni rinini rwose, uwitwa umuntu agomba kuryiga, uba ubishaka, uba utabishaka. Icy'ingenzi ni uko wavutse. Amasomo y'ingenzi ariranga ni ibyishimo n'umubabaro. Ntunyumve nabi, ndavuga ibyo nzi. Singutega iminsi, sindi ruhanga, ariko umuhanga mu bo yahanze abona ibihanda ku isi yahanze, akagira amakenga y'ahe hazaza. Nta heza h'isi ijya imenya ubwenge. Mu byishimo ntiwihishire, ishimire rwose igihe cyawe. Iyi si dutuye ni nta munoza, uzi uyu munsi ntuzi iby'ejo, uko bukeye bucyana ayandi, ntuzi uyu munsi ko uzasa n'uw'ejo. Nubabara ntiwiyange, wenda ahari ejo uzishima, niwishima ntubyibuze, ntawamenya icyo bucyana. Nukena ntiwitege iminsi, nutunga ntumputaze, uzi uyu munsi ntuzi iby'ejo. Nubona utsinzwe ntuhigimbe, wenda ahari ejo uzatsinda. Nutsinda ntiwigire intare, aho uri hahoze abandi. Nutunga utungisha udafite, bizagufasha mu minsi mibi. Iby'isi ni nko kwiruka inyuma y'umuyaga. Hari ubwo umuntu akubera ishuri, wamuha ibyiza akabibona nk'ikibi, wamwereka ineza ati ni uburyarya, wamufasha ati ampaye ibyamusagutse. Ariko ko mbizi wize menshi, iri shuri ujya uritsinda. Winsebya ngiye mpana ndumva, winsiga icyasha mu bandi bantu, ko mvuga nabi iyo mu kirambi, usebye umuntu mu bandi bantu kandi nawe uri umuntu. Ku isi dutuye ari ishuri, aho ejo ntiyaba ari weho. Jya ugira urukundo ruzira uburyarya, jya wubaha buri wese mu cyiciro cyiwe, jya umenya kubana n'abandi bantu, ariko kandi ugire amakenga kuko umuntu ni mugari cyane. Sinkujimije, isi ni ishuri. Nushimwa cyane ujye uhora uri maso, kuko abagushimye ejo bakugaye. Nugawa kandi ntiwigunge, kuko uwakugaye yagushima. Nutunga ntutuke umutindi, kuko ejo mwasimburanye imyanya. Menya ko isi ari ishuri, ntiwamenya icyo bucyana. Kora ndebe burya irabanza, vuga numve ikayiheruka. Igikorwa cyiza kikuvugira cyane kuruta kwitaka n'imvugo zawe. Aho kwiha ijambo ugaseba, warindira ukarihabwa. Aho kwicaza imbere ukajyanwa inyuma, warindira ugahabwa umwanya. Nyamara isi ni ishuri. Ibyo umuntu aruhira mu isi hari ubwo nabyo bimwigisha. Ugura imodoka uyikunze, bwacya ikakumugaza. Wiyuha ko ushaka ubutunzi, bwacya bene ingango bakabutwara. Ukora uko ushoboye ngo unezeze umuntu, akaba uw'imbere mu kukugirira nabi. Ntugacike intege, isi ni ishuri. Umuntu wese yakwigisha, uwo wabyaye cyangwa uwakubyaye, uwo wakunze cyangwa uwagukunze, inshuti magara yakwigisha, uwo wagiriye neza yakwigisha. Niwiga nkayo uzaharanire gutsinda. Ubuzima ni igiti cyuma kigashibuka. Nubwo wize ukaminuza, uzi ibyo mu kwezi no mu nyanja, ariko si wamenya icyo ntekereza. Umuntu ni isomo rigoye, yakwigisha guceceka cyangwa kuvuga, yakwishima ubabaye cyangwa akababara wishimye. Singutega iminsi, sindi ruhanga, ariko iyi si ni ishuri. Nitwa Kamuza Josiane, ndi umusizi usiga bagasiganuza. Ubu ndasubitse sinshoje, nzagaruka nsubukure, sinjya nsoza ntaratsinda. Ariko uyu munsi nsubitse ngira nti: ibyo unyuramo byose isi ni ishuri. Murakoze.